Aratubwiye ati rero shahu mwebwe ko mumbwiye ko mwagiye mu Burundi kuzanayo kanyanga, none iyo kanyanga iri hehe? Turamubwira ati rero afande twayizanye mu nda. Aratureba abura icyo yadukorera. Ko mu mwanya wanjye buriya mfite ikibazo gikomeye pe cyane. Urandereye uriya muhungu wa gitifu arambwira ngo ibintu byo gutereta nibyo akoraga cyane, arambwira ngo umukobwa wese yatereta ntabwo yamuhakanira. Nanjye ndamubwira ati ariko hariya ko hari umukobwa wanyangaga, ngiye nzamubwire iyihe mitoma kugira ngo nanjye anyemere. Arambwira ati rero wewe icyo umubona, ati wewe uzamubwire ko atohagiye nk'umuvuvu. Urimo satani ntabwo ari gusa. Nuko rero arambwira ati wewe uzamubwire ko aringaniye. Ndabimubwira none yambwiye nabi cyane, yambwiye cyane ari ukubona ari kumva ndi no kukuvugisha ntameze neza, buri umutima uri hejuru shahu mwana wacu ngo pe. Kandi urabizi inshuti yanjye, mbwira inama y'icyo nzakora. Iyo nama ndayikeneye mwa. Nziyahure.